Amazina yanjye banyita Rubogo Yusufu. Naturutse mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jari. Hanyuma ndagira ngo tubwire kubera iki wahisemo kwambara. Impamvu nahisemo rero ukunteye nuko mbona ni umunezero w'agaseke mfite hano. Amatsiko rero aba magari. Niyo mpamvu nahisemo ko amatsiko ari mu gipfunsi. Cya gipfunsi rero twagisemo kubera cyatugiriye neza, cyaduhaye uburezi bwiza, kitwubakira amashuri y'abana, kidukorera imihanda hirya no hino, ndetse amashanyarazi mu Rwanda yari hasi cyane. Igipfunsi rero cyavuye muri FPR Inkotanyi. Inkotanyi rero zimaze kubohoza igihugu, ngira ngo namwe muri irorera hariya kwa Rubangura hari ahantu haciriritse cyane, ariko iyo uhageze n'umukerarugendo aje ntiyifuza gusubirayo. Niyo matsiko mfite hano kubera uko amajyambere dufite, umutekano dufite, ndetse igihugu cyacu ni cyiza kikampa umunezero. Ku bwanjye nabaga mu nzu iciriritse cyane, ariko ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashyizeho abantu kugira ngo bizigame, abantu bakore cyane, kandi noneho mukore mwidagadure ijoro n'amanywa. Aho rero byabaye ngombwa ko nkora cyane, wa muvuna aryamagamo ntabwo ntiwuryamamo, ndyama mu nzu ifite nk'agaciro ka miliyoni nka 30 cyangwa 40. Hariya mu mudugudu wa Nyakabungo, hariya mudugudu wa Gitaba, aho hantu rero niho hantu ntuye akanyigisha gukora. Rero turakora kandi dutuye neza, abaturage batuye neza, niyo mpamvu dufite amatsiko rero. Niyo mpamvu wabonaga nishimye cyane n'ibyishimo byinshi. Imyaka 30 u Rwanda rumaze rwibohowe, mwe mubona iterambere FPR na Paul Kagame bagije abanyarwanda nibiye? Nyakubahwa Paul Kagame, umukandida wa FPR Inkotanyi wacu, yakoze ibikorwa byiza cyane mu myaka 30. Murazi ko amashanyarazi yari hasi cyane mu myaka 30. Murazi ko uburezi bwari hasi cyane, ariko uburezi bwarazamutse. Imihanda murabona ko imihanda, urabona Nyarutarama yari amatete hari igitaka, ugere hariya Kicukiro mu Kagarama cyari igitaka, aho hose ni kaburimbo. Ibyo bikorwa rero nibyo mpamvu twazindutse tubukereye, dufite amatsiko, tuzamura igipfunsi, dushaka umukandida wacu Paul Kagame, kugira ngo ku itariki ya 15 ejo bundi tuzabyuka twabukereye abanyarwanda twese, kuko ihumure yaduhaye nta muntu akiryamana inkweto. Ubundi abantu baryamana inkweto bakaryama kubera ko nta mutekano baba bafite, ariko turyama dukuyemo inkweto, turyama twidagaduye, n'abantu ntabwo bagikinga amazu. Gasabo ntibavuga yuko ariyo ntangiriro y'u Rwanda, bavuga u Rwanda rugari rwa Gasabo. Kuri uyu munsi umukandida araje ari hano, umwihariko mwumva mufite muri buze kurusha ahandi nuwuye? Gasabo ni kimwihariye nk'ahantu ku nkomoko y'u Rwanda. Gasabo rero dufite ubudasa. Gasabo uko ureba dutuye, abantu twese twamanutse, uko twamanutse hano aho yagiye n'ahandi yashoshere, turumva Gasabo ntawe uzaturusha amajwi. Tugiye kumundagaza amajwi menshi kandi tukamutora dushyiraho igipfunsi, ndetse twebwe umwihariko dufite ntawe uzaturusha kumutora. Icyo tumusaba naze azazinduke tumuhundagaze amajwi, turabwira abashinzwe ibyumba by'amatora bazahagere kare, ahasigaye Gasabo turashaka kubabambira. Mwaramutse anyitwa Maria Nadia. Gasabo twazindutse kubera ko twari dufite amatsiko y'uyu munsi yo ku itariki 12 kuza kwamamaza umukandida wacu Paul Kagame. Nyuma y'imyaka 30 abanyarwanda twese turishimye cyane bitewe n'uburyo umukandida wacu Paul Kagame aho yatuvanye yatugenere kuri byinshi, yatwubakiye imihanda. Abadamu cyane cyane njyewe ku mutima wanjye mba numva nishimye kubera yuko yahaye abadamu ijambo mu nzego zitandukanye turimwo, mu minisiteri hose turimwo,
niyo mpamvu rero ureba ibyishimo byawe byinshi mu karere ka Gasabo iterambere ry'igihugu hari byinshi byakozwe hubatswe amashuri bigaragarira abantu bose amasantre de sante imihanda cyane cyane y'umunsi wa none nta mwana utiga ibyo byose ni iterambere ryakozwe n'umukandida wacu Paul Kagame Gasabo ni inkomoko y'u Rwanda bavuga ko ari urwa Gasabo aha niho rukomoka umwihariko mufite kuri uyu munsi umwihariko dufite ku rwa Gasabo nicyo tumwijeje nuko tuzamutora ijana ku ijana Gasabo ni isoko y'u Rwanda niyo mpamvu ubona twishimye cyane kandi twanazindutse twiteguye kumwakirana impundu nyinshi n'urugwiro kandi tumwakirana amashyi menshi n'urugwiro tumwizeza yuko tutazamutenguha ibyo yagezeho byose turi hafi yuko ntawe uzasenya ibyo yagezeho kandi tuzamutora ijana ku ijana kandi twifuza yuko muri Gasabo yatubera umukandida kugeza igihe imyaka ye yose nitwa Mujawayezu Karitasi naturutse mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu yego nazindutse navuye iwacu saa saba nageze hano saa cyenda zuzuye nazinduwe n'ibyishimo n'ishyaka mfitiye umukandida wacu wa FPR Inkotanyi Kagame Paul njye kumushyigikira njye kumwamamaza njye kumwereka ibiri mu mutima wanjye kuko atabasha kubibonesha amaso ibiri mu mutima wanjye ni byinshi cyane ntabwo nabona uko mbivuga ariko ndavuga bimwe mu binejeje bituma mpaguruka harari ijoro nk'uko yariraye aza kutubohoza ngo tube abanyarwanda bafite umutekano uyu munsi wa none icya mbere cyampagurukije ni uburyo yahagaritse jenoside akaturokora abanyarwanda tukaba turaha mu myaka 30 twishimira ibyiza bye twishimira ibikorwa bye twishimira umutekano twishimira demokarasi twishimira ubumwe mu gihe leta abayobozi bacu babanje muri iki gihugu batigeze baduha ubwo burenganzira batigeze baduha ubu bwisanzure nicyo kintu cyatumye nanasaraye icyo ni icya mbere icya kabiri amaze guhagarika jenoside abanyarwanda ntitwari tuzi ko tuzongera kubana ariko ubu yatubanishije neza ubumwe n'ubwiyunge kugira ngo twongere twubake igihugu cyacu gitembe mu uyu mutekano yaratwunze ubu nta bwoko bukiri mu gihugu cyacu nta muhutu nta mututsi ugitotezwa nta muntu ugipfa gupfa ngo ni ubwoko ubu n'ubu iki kintu nicyo kintu cyatumye nahagurutse nza kumwereka ibyo bintu biri mu mutima wanjye yakoze atazi ko naba nanatekereza buri gace kagira umwihariko wako aho yagiye yiyamamaza Gasabo muri isoko y'u Rwanda ibyo bivuze iki kuri mwebwe muraza kubikoresha mute umwihariko mufite uyu munsi urakoze cyane akarere ka Gasabo koko turi isoko y'u Rwanda kandi turi Nyarurembo akarere ka Gasabo niko umukuru wacu atuyemo yara ibyiza bye yahaye abanyarwanda umudendezo by'umwihariko abanyagasabo iyi Gasabo yacu yayigize icyitegererezo kuko anayituyemo kandi no kuba yituyemo biduha imbaraga zo kumva tugomba kumushyigikira ntazahagarare mu kibuga cyangwa ngo abone impapuro zatoye ngo oya nawe ya izaba muri Gasabo nicyo cyatuma mutureba tungana gutya kandi tumushyigikiye twese amajwi naye kuko tujya ajya kwiyamamaza twarabimusabye ntabwo yabidusabye twabimusabye kubera ibyo tuzi dukeneye dushaka ko tugomba kugeraho dufatanyije na perezida wacu perezida wa repubulika Paul Kagame niyo mpamvu FPR Inkotanyi tuzayigwa inyuma abanyarwanda
ba Paul Kagame tuzamushyigikira kugeza kwihere banyita tumukunde Rosine tugomba kumwamamaza umukandida wacu nkanje w'umukobwa yaduhaye ijambo aho tutavugaga turavuga turiga mbese ibintu numuneza yego nibwo bwa mbere ngiye gutora ndishimye mfite vibe zirenze ntago wabyumva hanyuma rero bivuze iki kuri wewe ko ugiye kugira uruhare mu kugena umuyobozi uzakuyobora ikintu bivuze kuri njyewe ni future yanjye nta Paul Kagame nta future yego kubera ko yaduha nk'ubu nanye ndi umunyeshuri niga muri université kubera Paul Kagame turiga mbese ibintu bimeze neza dufitanye igihango na Paul kubera ko ntituzamutenguha n'umubyeyi si umuyobozi gusa ahubwo ni n'umubyeyi wacu umva atubera aho ababyeyi bacu baba batari mbese ni yungirije imana kuri twebwe twubaha imana nk'abakristo ariko perezida wacu yungirije imana ibyo dusaba imana nawe iyo tumubonye turabimusaba singe uzarota bukeye nk'ubu nabyutse saa cyenda nitegura ubu noneho ni ukuharara saa cyenda igikoma se saa cyenda wakinywa kwa Paul se ko ibintu biba bihari amazi turanywa amaji biswi zo ni ubuntu ukinjira hariya tubona biswi ni ubuntu hari ibintu byinshi bishobora gutuma umwana adafata icyayi n'umugati kubera ko aho ugiye n'ubundi urabihasanga ni nka kumwe ushobora kubyuka ntufate ikintu mu rugo ariko uzi ko aho ugiye niba ari famiye niba ari umuryango usanga bihari rero kwa Paul turisanga ibintu byose igihango mpamvu mubwira Paul mufitanye ni ikihe igihango nk'urubyiruko dufitanye ni uko dufitanye igihango cy'uko navuga ko tumufitiye nk'ideni turifuza kuzakora ibyo yakoze tukanabirengaho kubera ko yatubereye urugero rwiza nkatwe nk'urubyiruko ni inzira dushobora gutambukaho kugira ngo tugere aheza yaduteguriye inzira hakiri kare twagize amahirwe yego naramutoye baba byinshi cyane ntabwo namuvuga ngo murangize mana yanjye birahari za Stade Amahoro za Arena ibikorwa byinshi yatugejejeho nkatwe nk'urubyiruko cyane cyane nk'umukobwa hari byinshi tumaze gutera imbere twarisobanukiye uyu munsi urabyuka ufite ibihumbi bibiri ukavuga ngo reka mbibike ejo bizavamo bitanu nkomeze mbike kugira ngo nzagire icyo nigezaho nanjye bitewe n'ejo hazaza kubera ko dufite umuyobozi mwiza utwereka kandi ahangayikira urubyiruko cyane kuruta ibindi bintu byose kuko ari twebwe ejo hazaza h'igihugu yego cyane rwose ngomba kumwongera imyaka itanu ngo akomeze ayobore kuko umurongo ariho ni umurongo mwiza ni umurongo yatuhaye tugomba kugenderaho kandi aracyashoboye kandi aracyatwereka ibintu byiza kandi turacyamushaka nyine bishatse twanamwongera n'indi 20 abishoboye yakomeza nta kibazo ngiye ku bwanjye niyo mahitamo yanjye ku gipfunsi yego tubyakira cyane nkatwe nitwe mbaraga z'igihugu kuko nitwe dushoboye gukora uyu munsi imirimo yakoze kera mu myaka yacu arimo arashaka ko natwe noneho we yayikoze nta n'icyo afite wenda nta na fondasiyo so twebwe turi kubikora nk'abantu bafite foundation kugira ngo tuzagire aho tugera kandi tuzageze igihugu cyacu duhereye mu mizi y'ibyo yagezeho twebwe tubayeho nk'urubyiruko kugira ngo twubake kandi dusigasire ibyagezweho yego andukana na babandi babeshya ababo ni Shwadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo
aya mahirwe mboneka rimwe nta gucike ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na America ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri America n'uburayi si bigusa kugushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabyinzo zizawe zibimpamo hamwe na New Travels kubindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo yegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu bufaransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabov France zibakorera byose kugeza mubonye vize ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabov France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabov France ton plus beau cadeau Waruzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa burya hijya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi. Muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hijya no hino ku isi. Akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo kuko dufite abakozi hijya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye. Ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi cyo waguze tukakigugereza iwawe. Ukikanwa duhamagara kuri nimero 0788 3313 17 cyangwa udusuraho dukorera imbere ya Stade Amahoro tugufashe.